reba iyi foto uburyo iri kugaragara, reba uburyo iyi foto iri kugaragara, urabibona? Reba uburyo iyi foto iri kugaragara, hanyuma nurangiza urebe n'ingiyi y'inyuma, reba n'ingiyi uburyo iri kugaragara, urabibona? Reba, urabona ko izi foto ni foto ebyiri zitandukanye kandi zose nazipostinze kuri stati ya WhatsApp, gusa uburyo nazipostinzemo ni uburyo bubiri butandukanye. Reba iyi ngiyi uburyo iri kugaragara, urebe n'iyi ngiyi uburyo iri kugaragara, urabona iyi ngiyi iri kugaragara neza cyane, urabibona uko bayifotoye niko iri kugaragara, si ubibona? Reba, urabibona neza cyane, reba iyi ngiyi, reba, urabona iyi ngiyi igaragara nabi cyane, iyi ngiyi ikagaragara neza, kandi zose urabibona ko urabona ko ziri kuri stati imwe, urabibona? Gusa nazishyize kuri stati mu buryo bubiri butandukanye. Hello guys, reka nizere ko mumeze neza cyane. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wapostinga ifoto kuri stati ya WhatsApp, uburyo wapostinga ifoto kuri stati ya WhatsApp, hanyuma iyo foto ikaza isa neza cyane, uburyo wabasha gufata ifoto ukayishyira kuri stati, iyo foto ikaba isa neza. Abantu benshi usanga buno buryo batabuzi, ugasanga bapostinga amafoto, ugasanga nyine bapostinga ifoto kuri stati muri bwa buryo busanzwe, kandi hari ubundi buryo bwiza cyane ubasha gupostinga ifoto hanyuma iyo foto ikaza isa neza cyane nk'uko bayifotoye. Nkurikira nkwereke akantu ku kandi, nta kindi nkusaba rero. Mbere kugira ngo dutangire, ndakwibutsa gukanda subscribe, hanyuma nkandire na like kuri video. Niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite, ucyandikaho muri comment kugira ngo turebere hamwe ibibazo dufite cyangwa se turebere hamwe uburyo twabasha kubikemura. Reka dutangire. Nta kindi urakora, uratangira uza kuri WhatsApp usanzwe ufite, uraza kuri WhatsApp yariyo yose, hanyuma nurangiza uyikandeho. Numara kuyikandaho uraza uyikandeho, numara kuyikandaho urahita uza ahangaha, hano kuri contact, handi nyine tugenda tugiye kurebera nimero z'umuntu nyine. Urahita uza uhakanda, numara kuhakanda urahita ubona nimero yawe, urahita uyibona ahangaha, urahita uyibona ahangaha. Nurangiza uyikandeho, iyi ni nimero yawe, uraza uhita uyikandaho. Ukikandaho urahita uhingukamo imbere hameze gutya nyine, hano rero nta kindi urakora, uraza hano, reba hano, ahangaha, hano kuri aka kantu hano. Guys, mugerageze murebe akantu ku kandi, bitewe nuko ndashaka ko tupostinga ifoto isa neza kuri WhatsApp. Abantu benshi nagiye mbona nkabona bapostinga amafoto agaragara nabi kuri WhatsApp, ndetse na video ugasanga bapostinga ibisa nabi. Uyu munsi rero ngombe nkwereke uburyo wapostinga ifoto ugapostinga na video bisa neza kuri WhatsApp nkuko usanzwe ubifite muri telefone yawe, akaba ariko n'ubundi ubishyira kuri stati ya WhatsApp bigaragara. Uraza noneho ukande aho ngaho kuri ako kantu, uhakanda. Numara kuhakanda arafunguka ibintu bimeze gutya, arafunguka utuntu twinshi. Wowe ikintu urakora, uraza hano handitse gallery, hano sorry, uraza hano ahangaha, hano handitse gallery, hano urahabona, uhakanda. Numara kuhakanda ikintu kiraba, urahita uhinguka mu mafoto yawe, noneho hano urabibona, hano hari amafoto yawe. Uraza uhitemo ifoto ushaka nyine gushyira kuri stati. Wenda tuvuga urugero ni iyi ngiyi. Noneho urebye hano mu mpande hari akandi kantu kanditseho HT, akangaka kano. Hari igihe wowe hano hantu uzagasangaho, hari n'igihe utazagasangaho. Ikintu uzakora rero ni iki, uzaza ukande kuri iyo foto. Numara gukanda kuri iyo foto, uze ukande kuri aka kantu kanditseho HT kano, uzaza ugakandeho. Uzasanga kameze gutya, uzaza ugakandeho kamere gutya, urabibona? Hano numara kugakandaho, ikintu uzahita ukora, uzahita ukanda hano handitse send, ahangaha handitse send. Noneho bitewe n'ubwoko bwa telefone ufite, hari n'igihe uzakanda ku ifoto igahita imera gutya, ugahita uhingukaho ahameze gutya. Ni bitewe n'ubwoko bwa telefone ufite.
ko ngiye iyi ndi gukoresha ni Google Pixel nako ni Samsung. Okay, nusanga hameze gutya rero uzaza ukande hano kuri aka ngaka kanze nkabereke, kuri aka ngaka kano urakabona kari akanditseho HD. Nihazaho kari akantu k'akavi uzahita ukora iki, uzahita noneho ukora send, uzahita woherereza nyine bisanzwe. Uzaza hano kuri send woherereza, urabibona hano ifoto tugize ute, hano ifoto turayiyoherereje. Gusa hano ifoto uzabona hajeho kano kantu kanditseho HD. Hano urabibona ko hajeho akantu kanditseho HD, so ubibona hajeho akantu kanditseho HD. Kano niko kazakugaragariza ko iyo foto yawe iraza igaragara neza cyane nuyishyira kuri stati ya WhatsApp. Gusa nanone nkwibutse ko ifoto yawe igomba nibura kuba ifite megabyte, nibura guhera muri megabyte 1 kuzamura. Niba ifite kilobyte ntabwo bizakunda. Uzamakinge sure ko iyo foto yawe mu gihe bayisevinze izaba ifite megabyte 1 kuzamura. Nizere ko turi kubigendanamo akantu ku kandi. Okay, noneho numara kuyiyoherereza gutya uzahita ugaruka hano. Ibi bintu birihuta cyane nuko mbangira ngo mbereke akantu ku kandi kugira ngo hatazagira ibintu bikunanira. Uzaza numara kubona ko ifoto wayiyohereje iri HD, uzaza uhita ukanda hano kuri aka kantu kano gasobanuye nyine share cyangwa se gusharinga umuntu. Uzaza ugakandeho, numara kugakandaho uzahita ubona stati, urabona hano handitse ngo my status hano ahangaha, so habona hano. Noneho uzahita ugaruka nanone uhakanda, numara kuhakanda nanone uzahita ubona hano handitse ngo add a message ahangaha, hano kuri aka keyboard add message ahangaha. Hano uzaza wandikeho ibintu ushaka kwandikaho, wenda tuvuga urugero, wenda reka twandikeho ibyo twandikaho, wenda tuvuga urugero, reka twandikeho gutya. Numara kwandikaho ibyo wandikaho uzahita uza ukande ahangaha, hano handitse send ahangaha, hano ndakeka murahabona. Uzahita uza uhakande gutya. Urabibona ko hano baratubwiye ngo sending status upload, ukuvuga ngo hano ifoto igiye kuri status. Hano ifoto yarangije kujya kuri stati, ahangaha ifoto yarangije kujya kuri stati. Noneho reka nze tugende tuyirebe ifoto yacu tumaze gushyira kuri stati. Nta kindi turi bukore rero, turaza turasubira inyuma, hanyuma tuze kuri stati, turaza kuri status, tuze turebe ifoto twashyizeho yagiyeho. Turaza dukande hano turebera stati ahangaha, turebe niba ifoto twashyizeho iri kugaragara neza. Urabibona rero urabibona ifoto, urabona ko ifoto iri kugaragara neza cyane nkuko bayifotoye. Urabibona ntabwo irimo igihu, so urabona ko iri kugaragara neza cyane. Urabibona na video rero, ni ubu buryo ubasha kubikoramo. Nizere ko bino bintu mubifashe mu mutwe. Na video ni muri ubu buryo, uraza nyine nayo ukayiyoherereza muri bwa buryo bwa HD. Nyine buradukoze n'ubundi byose, haba ifoto haba video, byose ubikora kimwe. Nuko ntashaka ko iyi video ibatindira, ntabwo nshaka ko iyi video ibatindira, gusa bwose aba ari uburyo bumwe. Uraza nayo ugahitamo ya HD hano, ndakeka muri kuhabona ya HD hano mu ruhande, dore ngiyi. Uraza nayo ukayihitamo, wamara kuyihitamo ubundi ugahita uyiyohereza. Nayo yirangiye iza yanditseho HD, ubundi ugahita ukanda hahandi handitse share, ituza ugakanda hano handitse share. Hano nako hari share, kano kantu ka share ukayishyira stati, ukamakinga sure ko ya video yawe igize ute, iri muri ifite guhera kuri megabyte 1 kuzamura, kuko iyo ifite kilobyte ntababwiye ko ibyo bintu bidakunda. Iyo foto nyine cyangwa iyo video nta karite iba ifite. Iyi video rero niba igufashije, nkwibutse gukanda subscribe,
niba utari wayikanda unkandire na like, hanyuma niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite ucyandika muri comment kugira ngo tuzabigarukeho mu zindi video zizakurikira. Mwari kumwe banyita Darius Breezy.